mbere na mbere mbanje kubaha ikaze. Uyu munsi tugiye gutangirana n'isomo ryacu rizadufasha kumenya no gusobanukirwa neza imikorere ya computer. Muri aya masomo tuzigamo amasomo atandukanye, tunarebera hamwe imikorere, imikoreshereze ya computer ku buryo wabasha kugenda uyisobanukirwa umunsi ku wundi. Bityo tudatinze, isomo ryacu turaritangirira mu kurebera hamwe ibisobanuro bya computer. Iyi computer ukoresha umunsi ku wundi, usabwa kumenya imikorere yayo kugira ngo ubashe nicyo twita electronic devices. Hanyuma iyi computer rero ni kimwe muri ibyo bikoresho bikoreshwa na electricity, bivuze ngo nta mashanyarazi ufite ntabwo abasha kuyikoresha. Icyo ni cyo kintu cya mbere cy'ibanze usabwa kumenya kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'icyo tumaze kwita computer. Icya mbere ni uko computer ari igikoresho gikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi. Icya kabiri ni uko ari igikoresho gifite ubushobozi bwo kwakira ibyo bita input data zivuye kuri a user. Niyo ngo ikindi cy'ingenzi, computer ni igikoresho gifite ubushobozi bwo kwakira amakuru avuye kuri wowe uyikoresha, ariyo twita user, aza muri yo, aribyo twita input data. Iyo tuvuze input data, ni ya makuru avuye hanze aza muri computer. Urugero, nimba uri kwandika ibintu, bya bindi uri kwandika bijye muri computer tubyita input, input data. Nimba uzanye flash iriho filme cyangwa se audio runaka, ukayivana kuri flash ukayishyira muri computer, icyo gihe tuvuga ko winjize input data muri computer. Icyo ni icya kabiri cy'ingenzi. Nyuma yo kuba ari igikoresho gikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi, ni igikoresho noneho gifite ubushobozi bwo kwakira amakuru avuye kuri kubikira mu gihe runaka cyangwa mu gihe kitazwi. Ishobora kuba umwaka umwe, ishobora kuba amezi, ishobora kuba iminsi, ishobora kuba ntabwo ni igihe runaka utazi ngo bizabera mu ryari, keretse habaye impamvu zitunguranye nk'uko ibikoresho byose tuzi bihura n'ibibazo bitandukanye. Kuba ari igikoresho gira elektronike, hashobora kuba ikibazo cya elektirisite, hakaba siripi kompiyuta yawe igashya. Iyo ni impamvu utahagarika. Ikindi kibazo bishobora kuba kompiyuta yawe wayiha umuntu akayikoresha, abayuza batandukanye baba bafite intego zitandukanye. Hari uwaje gucokoza akaba yasiba ibintu wabitsemo, hari n'uwaza
aje kugira ibyo yonona mu byo washyize muri computer. Icyo gihe warabitse ibintu byawe nabi ashobora kubisiga ukaba wabibura. Hatabayeho rero impamvu runaka biba bifite ufite amahirwe yuko ya computer yawe y'amakuru wabitse muri yo uzaza ukayasangamo. Ikindi cy'ingenzi ni uko ya makuru wabitse muri computer. Computer nimara kuyakubikira ariko ukaza gusanga ya makuru adatunganye atameze neza ugasanga wenda inyuguti ni ntoya amakuriri arasa nabi, computer izagufasha gukora manipulation yifashishije icyo twita program. Icyo ni ikindi gice cy'ingenzi nacyo tuzarebera hamwe imikorere yacyo. Urayatunganya, umaze kuyatunganya uyabikamo. Igihe kigeze urayakeneye. Ya makuru ufite muri computer yawe n'uyakenera, ugakenera ko ava muri computer akaza hanze nk'uko ubyifuza, wayashyira ku rupapuro, wayagira mu buryo bw'ama output. Tuzabirebera hamwe uburyo output ishobora kuza mu buryo butandukanye. Ya makuru nushaka ava muri computer aza hanze, icyo gihe noneho computer izayaguha mu buryo ushaka ko ayo makuru aza ameze. Wowe nuwa ngo uko ubyifuza niko computer izabigukorera. Ntabwo ari computer izakugenera ngo ikubwire ngo ubwo ukeneye output zimeze gutya, icyo twita output data. Output data ni ya makuru avuye muri computer aza hanze. Hanyuma ya makuru avuye muri computer, wowe uri gukoresha computer uko uyifuza ko ayo makuru aza amezemo, niko computer izayaguha. Niba ushaka ko computer iguha ibintu binini, amakuru, inyandiko yanditse. Output data. Output ni information zivuye muri computer. Extractions nicyo twabonye cyitwa program. Nkuvuga ngo izi set of instructions cyangwa izi program ziba ziri muri computer nizo zituma za operations zose twavuze, gutunganya inyandiko, kwakira amakuru, kuyabika, uko
gukora buri kimwe cyose bibasha kugerwaho. Bivuze ngo udafitemo programme imikorere ya computer yagorana. Ubu ni ubumenyi bw'ibanze ubashije kumenya kuri computer kuri umuntu ukubaje se computer ni iki. Uhabasha kumusobanurira umenye ngo computer ni igikoresho gikoreshwa n'amashanyarazi gifite ubushobozi bwo kwakira amakuru avuye kuri wowe uyikoresha aza muri yo, ikaba ifite ubushobozi bwo kubikira aya makuru mu gihe runaka cyangwa se mu gihe kitazwi, ikagufasha kuyatunganya yifashishije igice cyitwa programme tuzarebaho, ikazanagufasha kuguha ya makuru wayibitsemo ikayaguha mu buryo wifuza ko ari buze amezemo. Hanyuma ukamenya ko imikorere ya computer ibasha kugerwaho ari uko harimo icyo bita programme. Aburi programme zishinzwe gutuma imikorere Central Processing Unit. Bitunganywa n'ino CPU. Iyi CPU ni ibirimo ibice by'ingenzi bituma ibyo ushaka gukora muri computer wawe ubasha kubitunganya, tuzabirebaho mu buryo bwagutse. Ikindi gice cy'ingenzi ni cyo twita monitor. Iki gice cyitwa monitor akamaro kacyo ni ukukwereka ibyo usabye computer, mbese ibyo ushaka ko computer igukorera computer ibasha kubikwerekera muri monitor. Urugero niba uri kwandika, ibyo uri kwandika biva muri CPU ukabasha kubibonera hano muri monitor, monitor ikabikwereka mu buryo bworoshye. Nubwo uramutse udafite monitor ntabwo wabasha kumenya ngo muri CPU harimo iki cyangwa se CPU iri gukora izi information, ikunze gukorera information mu buryo bumeze gute. Akazi icyo twita keyboard. Iyi keyboard akamaro kayo ni ugufasha kwinjiza zimwe muri information muri computer. Urugero nkuko twebonye twabonye icyo twita input data. Nimba uje ufite urupapuro rwanditse wenda inyandiko runaka ushaka kwandika urishyira muri computer. Imbere ibirimo ibyo byose yaba ari ibirimo imbere cyangwa se ubona hanze bipfa kuba ari ibice bifatika binagaragara, ibyo nibyo twita hardware. Hanyuma dukomeje kuri
cyagice cya kabiri twabonye icyo twita software. Iki nacyo birasaba ko ugisobanukirwa kugira ngo computer turi kuvuga ube wabasha kuyisobanukirwa neza nk'uko bigomba. Icyo twita software, software is also known as applications or programs. Iyi software kugira ngo ubashe kuyisobanukirwa birasaba kubanza ukamenya ibimwe mu bice biyigize. Icya mbere, iyi software igizwe n'ibice by'ingenzi bibiri. Igice cya mbere na mbere cy'ibanze ni icyo twita operating system. Iki ni cyo gice cya mbere cy'ibanze. Jambere baguha aba harimo ibyo twakita nama drivers. Drivers abari ama programme ashyirwamo na operating system kugira ngo bya bice bibashe gukora. Nk'urugero, kugira ngo ino keyboard ibashe kuba yaba connecte kuri CPU, nuko bisaba ko haba harimo drivers. Drivers ni ngo ziba ari software zishinzwe gutwara amakuru avuye kuri CPU, avuye kuri keyboard akagera muri CPU. Nanone CPU gakeneye izindi drivers ziri butware amakuru ava muri CPU aza muri monitor. Ibyo byose rero bisaba kuba operating system irimo kugira ngo iyo mikorere ibashe kugerwaho. Operating system iyo igize ikibazo nta kintu na kimwe wabasha gukora. Niho hahandi uzandika wakanda buto ukumbona nta kintu na kimwe gihinduka. Wakoresha mouse ukabona mouse ntigenda kubera ko cya gice cya operating system cy'ingenzi cyangiritse. Icyo gice nicyo gice twavuga ngo umucamake giha uko wagereranya applications cyangwa programs. Ibi ni byo bice bigize kumva.
ugeze software. Software igizwe na operating system ndetse na program cyangwa se application. Hanyuma rero sasa igice cya kabiri ni iki? Akamaro k'igice cya kabiri, these are specially designed to do a specific task or function. Iki gice cya programme nicyo gice gishinzwe cyangwa se gituma ni gice gituma wowe ukoresha computer ubasha kuba wabasha gukora ibyo wifuza kuri computer yawe. Nuko ngo ni igice gituma ya computer igira ubushobozi bwo gukora ibintu runaka. Nuko ngo kugira ngo computer yawe ufite computer kugira ngo ino computer ubashe kuyikoresha, icya mbere uzabanza ubu bagushyiriyemo icyo bita operating system. Iyo operating system ukamaro kayo ni ukugira ngo we ufitemo programme zo gufasha computer bwo kugira ngo computer nanu ikora akazi runaka wegeneye. Ariko twe mu ncamake mu rwego rwo kugira ngo dusobanukirwe computer neza, tuziga zimwe muri programme z'ingenzi harimo Microsoft Office Word, harimo za Excel, Access, PowerPoint n'izindi zizaguha ubumenyi bw'ibanze mu kumenya uburyo gukoresha computer. Naho ku bigendanye na operating system yo ni igice noneho gisaba cyagutse kukimenya. Niho handi wumva ngo umutekinisiye aformati imashini akayinstaramo ibintu runaka. Icyo gice cyitwa operating system cyo nk'urugero rwo mu operating system hari imashini uzasangamo Windows 98 n'ubwo bwo mu system ya kera cyane, ama Windows XP, Windows Vista 7. Ubu ngubu akenshi imashini nyinshi usanga zirimo 7, 8, harimo Windows 10. Niho ngo ku bwose nubwo bwo mu operating system iki ni ikindi gice noneho cyisumbuyeho kumenya ngo ubu ni gute nashyira system. Programme zo dije nibura umwubatsi uzagira programme zo kubatsa kugira ngo ubashe gukora amapura yawe neza n'ubwoko. Nibura umucuruzi uzagira programme zo gucuruza kugira ngo ubashe gukora akazi k'ubucuruzi neza mu buryo bukoroheye. Icyo rero ni igice kigufasha kugira ngo ya computer nibashe gukora akazi runaka wayigeneye.
gusa twemunca amake tutagiye kwibaza se iyo operating system iba hehe ikoze gute tutari twabijyamo kuko ari uburyo ari ubundi bumenyi bwisumbuyeho munca amake reka tubanze dusobanukirwe n'iki gice cy'ibanze tunabanje gukoresha zino programme z'ibanze tumenye ngo ni gute twakoresha Word mu kwandika mu gutunganya inyandiko dukoresha ama Excel mu gukora amatabulo ibintu bigendanye n'amaformule n'amakarikire ibyo byose bizatuma noneho tubasha kwaguka no kumenya uburyo noneho nyuma tuzamenye ngo ni gute twashyira system muri computer yacu ni gute programme igize ikibazo wabasha kuyitunganya ibyo byose ni ubundi bumenyi nkuko twayivuze kugira ubumenyi bisaba ngo ubanze ugire ubumenyi bw'ibanze hanyuma ubundi bwisumbuye bugenda buza bigendanye n'uko urushaho gusobanukirwa computer incamake reka tugarukire aha tuzasubira twiga isomo rigendanye na Microsoft.